ubushize twize ukuntu wakoresha washira s ku nshinga urimo urakonjiga cyangwa kuri verbe urimo urakonjiga uno munsi. Urugero twavuze wenda to cook, uravuga I cook, you cook, she uvuze she cyangwa he uvuga cooks. Sibyo, wongeraho s kuri iriya cook, ibindi byose biguma ari bya bindi. Sibyo? Noneho no munsi ndashaka mbabwira akantu abantu benshi nkunda kubona mu social media cyangwa mu kuganira bakagakosa bakora, nanjye nize kuva kera nyine imyaka yose ntangiye kwiga Icyongereza. Iyo uvuze she uvuga ya verbe nyine wakoresheje. Niba ari love ukoresheje she, ubwo ni person, utavuze izina ry'umuntu. Hari interuro nshaka kubereka hano, mbabwire ikosa ririmo n'uburyo warikosora n'uburyo wavuga. Sibyo? Ku rugero mvuge ngo she is pretty. She ninde? ni iwe w'umukobwa. Murabyibuka, she ni umukobwa, he ni umuhungu. Mvuze ngo she is pretty, nkunda kubibona nyine abantu nko mu social media umuntu abivuze cyangwa akabipostinga akabisubiramo. Ubwo uyu she wenda ni njyewe ndi kuvuga umukobwa wanjye. Noneho ugasanga umuntu wavuze ngo my daughter. My daughter ni wende? Iwe w'umukobwa, umukobwa wanjye. Ari wende? Ari we she. Noneho akantu mbigisha keza, iyo uvuze she, my daughter urayireka cyangwa izina. Mvuge wenda Diza is pretty, umukobwa wanjye Diza. Diza is pretty. Ubwo ni urugero ndi kubaha. Diza is pretty. Niba mvuze Diza ntabwo nkoresha she, kuko Diza ni iwe w'umuki w'umukobwa, si we she. Yes, ni we she. Noneho kubera Diza ni we she, ntabwo ndi buvuge she na Diza mu nteruro imwe. Wenda ndavuga she is pretty, cyangwa mvuge Diza is pretty, cyangwa mvuge my daughter, umukobwa wanjye, my daughter is pretty. Iyo uvuze ngo my daughter, ntabwo my daughter mbese yasimbuye she. My daughter yasimbuye Diza. Ni ukuvuga ni ibintu bitatu. Ushobora kuvuga Diza, ushobora kuvuga she, cyangwa ushobora kuvuga my daughter. Mbese ni umuntu umwe turi kuvuga. Ni ukuvuga niba mvuze ngo my daughter, ntabwo navuga ngo my daughter she is pretty. No, navuga ngo she is pretty. Ariko niba mvuze my daughter, iya she urayireka. Sibyo? She ntayuvuga. My daughter is pretty. Urabyumva? Abantu benshi bakunda kuvuga rero my daughter she is nice. Oh, my son he is brave. No, uravuga my son is brave. Kuko iriya my son yasimbuye he, cyangwa yasimbuye izina ryiwe. Wenda niba yitwa nk'umuhungu wanjye yitwa Dani, navuga ngo my son is brave. Umuhungu wanjye ni umuhungu w'umutima, ari brave cyangwa arakomeye. My son is brave. Ntabwo navuga ngo my son he is brave. No, navuga ngo he is brave gusa, simvuge my son. Ariko nimvuga my son ntabwo mvuga he is brave. No, iyo uvuze ngo my son is tired, wenda tuvuga ararushe, ntabwo wavuga ngo my son he is tired. No, uravuga my son is tired. Iriya he ukayireka, cyangwa ukareka kuvuga my son, cyangwa ukareka kuvuga izina rye. Wenda yitwa nkoreshe Jaden, ntabwo wavuga ngo Jaden he is tired. Wawisubiyemo. Ni nkaho ubuvuze Jaden iwe ararusha. Niko byumvikana, niko biba bivugitse. Niba uvuze Dani arakomeye,
cyangwa ari strong. Dani iwe arakomeye. Ni kubuvuzi iyo uvuze ngo Dani he is strong. None igihe cyose uvuze Dani iriya he urayireka. Sibyo? Abantu bakunda kugani ni akantu tukoresha buri munsi ariko bamwe nyine bakavuga batazi uburyo bagakoresha. Igihe cyose uvuze she iriya igihe cyose uvuze my daughter is tired, reka iriya she ntuyivuge. Uvuze oh my daughter she's smart, no, wisubiyemo. Mbese wavuze umukobwa wanjye iwe afite ubwenge. My daughter is smart. Sibyo? Igihe cyose uvuze she uhita ukomereza kuri verbe is smart. Cyangwa ukavuga my mother, mama wanje ateka amandazi. My mother iwe, remember mwibuke kakandi iyo uvuze she cyangwa he ateka cook, ubwo ni cook urashiraho s ubyibuke. My mother cooks mandazi. Ntago wavuga ngo my mother she cooks mandazi, no, uravuga my mother cooks mandazi, iriya she ukayireka. Umukobwa wanjye ni mwiza. My daughter she is pretty, no, ntago uvuga ngo my daughter she is pretty, wisubiyemo. Mbese wavuze umukobwa wanjye iwe ni mwiza, no, uravuga ngo my daughter is pretty. Mbese ntusubiremo. Nuvuga iriya my daughter isimbuye izina, cyangwa ukavuga Destiny is brave, Destiny is cleaning. Ntabwo wavuga ngo Destiny she is cleaning, kubera deja wamaze kuvuga Destiny, izina Destiny, ntabwo wavuga she. Sibyo? Ako kantu mugende mukige, tuzasubira ubutaha.